shize hamwe ake agomba tozurukundo shuti abateza matwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga wa Benevolencia Museke Weya ihita kuri radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Igice giheruka urubyiruko ruharanira amahoro arambye muhumuro na bumanzi rwari mu kababaro gakomeye nyuma yaho inkongi y'umuriro yayibasiye ibiro byangira nkugire bigashya bigakongoka. Agahinda kari hose, abagore bibana n'abakobwa babyariye wabo bafashwa na Meromari nabo bibazaga aho ubuzima bugana nyuma yaho icyorezo gikomeye mu nkokora agashinga bakuragaho amaramuko. Yanama Jimmy na Sugira bifuzaga guhuriramo n'ababyeyi babo bombi se ruvubo ragize ubutwari bwo kuyitumiza. Reka ntangire mwiyumvire. Maribo, warangije kunywa se nandurura ya matasi? Yego sha Melody, kandi merci. Mbabare sha narangaye. Nakomeje kwibaza kuki turi busubize kuri ya email twaraye twandikiwe n'abandi bahaye Meromari igihembo. Ese nyine Maribo, kuba tubajenga iterambere twagezeho, kutubaha amakuru basangiza abandi turasubiza iki? Ngo turasubiza iki? Ahubwo turasubiza iki ni badutumira mu nama kuri murandasi nk'uko wabitwandikiye. Sha, ibi bintu ndabona bigenda bikomera. Cyane pe. Business ihagaze nabi, none turasabwa kuvuga iterambere twagezeho. Maribo, mu nama ndakureka bari wowe usubize. Urase ndabasobanura mu magambo yange babyumve we. Ko numva aribwo nabasobanura neza ingorane twanyuzemo. Ariko wavuze ko muri iyo nama ku ikoranabuhanga hakwifashishwa mu musemuzi. None se ko numva ushaka kuza kuntera na Melody. Umva nibambaza mugenzi wanjye ndi busubize iki koko? Eh, hodi bakobwa beza. Ni hayikari bundibwira ko nta kibazo. Cyo? Ese kigi ntabwo wakagiyeho se? Sha ndi mu gakonje k'iminsi mike nafashe kubera ikibazo ngira nkugire yageze. Yo, sha no kuri pore kuri wowe nabandi mwandika ngira nkugire. Yego dis, pore mwese. Ese n'ubu ntimuramenye icyatumye hashya? Ubanyeti yaratangiye. Turizera kuzamenya vuba intandaro y'iri yankonje. Ese. Gusubira ikiduhangayikishije cyane. Ubutumwa turi kubona bw'ababyiganda. Ngo iki? Ushatse kuvuga ko hari abantu babigizemo uruhare none bakaba babyira atakigiye bakanabibandikira. Shani ko bimeze rwose. Ariko amakuru ndayaramukanye Melody. None se mero unyemere ukama nk'iminota 2 nkabanze nkabwira Maribori gitumye mbyukira hano. Okay, nta kibazo. Ariko se ubwo byari ngombwa kugenda Melody? Ego ko ni ngombwa cyane. Reka ahubwo ndebe na Erikire ubu wasanga yakangutse. Kiki. Yego Maribori. Ikintu kikuzinduka unasabye Melody kwiheza ko kintaye amatsiko. Ariko nta birenze Maribo. Ntuzi ko twembi dufite inshingano mu burere bw'umwana wacu Erikire. Kiki. Aho ntacyo nkugaya pe. Ubu ndabibona ko inshingano za uzitaho. Kandi ndagushimira kuzirikana Erikire. Ariko na mama wa Erikire ndamuzirikana cyane. Kandi byiza biri imbere yacu. Wowe ntubibona se Maribo? Reka wenda twe kubitindaho Kiki. Kubera iki se sha? Maze nicyo kintu mba numva twaganiraho gusa. Eh, ahubwo akiri basha. Uze kujya gushaka kufungura konti y'umwana. Ngo? Ni byiza gutangira kumuteganyiriza. Nzajya mbikaho buhoro buhoro mpaka agwiye. Kiki, ibi bifaranga ko ari byinshi. Ku buryo wafungishijeho fimbo? Ye baba we, ubu se nkubwira iki? Ibihumbi ijana se ni byinshi Maribo? Ni byinshi pe. Iyo mba nshoboye birenze ibahubwo ngo urebe. Kiki, ndagushimiye ku buryo numva ntazi amagambo nabivugamo. Urakoze Maribo. Wanyemerera se nkaguhobera? Oh, Maribo. Kwemera kumuhobera gutya. Bindi utende magambo yose wavuga pe. Ni karibi wawe sheri gasore. Wahitira no kumeza byatunganye. Ntabwo nshonje. Oh, ntacyo none bifatira utubuto. Nazitunganije neza kumuzikunda zivanze. Ntabyo nshaka ariko. Wapfuye amatwi y'icyangwa. Aha, ariko ni nde muntu wakunteranyije? Ngo? None se ko kuva nava mu butumwa nsigaye mbona warahindutse icyo ukora ari ukumbabariza umutima gusa. Ubwo se uko haba hari uwo kugiye mu matwi ntahari? Kuki sivuze utyo? Hari icyo ukeka se? Ntacyo. Kagira inkuru rero muko. Hehe. Niko. Ubwo ushatse kuvuga ninde waba yarabateranije ma? Ninde? Ntabwo ari we mvuze ariko mukecuru ashwi. No. Ikeretse ahubwo niba hari icyo wowe wikeka. Ndakumvise uvuga ko hari uwagiye mu matwi y'umugabo wawe akakuvuga.
uranyumva none se madame wowe urakeka ko wakuvuza iki ariko mukecu bose nge urambeshye ubanza wumvise nabi ngo numva nabi niko ushatse kuvuga ngo numva nabi koko ukuri sikomvuze ngendeza ni nkanasigariye kubona koko Josia ndagira nkumenyesha ko ntacyo utanyeretse none cyije muri urugo sinasetse ariko sinkayo magambo yose nayiki mwatuje Atari yoshaje umugore se. Ubundi hari ndurori warigeze umva muri urugo rwa munyemanzi. Hari icyo nshaka kukubaza Josia. Uteza amatwi Sheri. Ndifuza ko wansobanura kubijyanye n'umuntu wo kukazi kawe wakuntumyeho. Kuko bakubuze kuri telefone. Ng'umuntu. Yego, koma umuntu ugenda utese kandi. Telefone yanjye singiye. Ubuse bamburiye. Ngo baguhamagaye kenshi utayitaba. Ngewe. Yansabye rero kukubwira kwihutisha icyemezo cy'uko warwaye. Ukakigeza mu biro bishinzwe abakozi. Ariko bariya nabo banyitondesheje se sinzakibashyira. Kuki bashaka kuntesherereza umutwe umugabo? Nyamara Josia. Ndakumva. Ushobora ko hari icyo wamishe. Nacyo pe. Kuko hari n'umundi twavuze kubijyanye n'uburwayi bwawe ukiri hanze maze umpindura umusazi unyumvisha ko ari abateka mutwe bari bamamagaza. Aho. Uko nakabikeze. Josia, n'ubundi narakwitegereje ukinjira amabere yikora ntonsa. Wa mugorewe. Uru mubeshi kabombo. Shanukse nyine gaso gasore gasore nyine ireganaga gakugukura umutima kiryagi ngwiki naho bundi koko nigeze kuba ntameze neza nyine ariko naye nagize isereri ndagwa ariko narivuje bamutunini birashira kuri ntakindi ariko nanu uracyambeshye Josia oya uwo muntu twavuganye ko yambwiye ko amazi giye mu bitaro aho kavuga ngo ntiwahatinze wahise ujyaye yegora sobize icyo kibazo wahise ujyaye gaso aho bigeze ndumva ari ukwiye kureka kwivanga mu kazi kanje Umva nushaka kubivuge oya nushaka kubivuge cyangwa ubireke urumva nge sinzaguhishira ko waramvukije umuzukuru icyo ibyo tuvuga ni iki mukeke ngaho akana ko tari wajyanye hanze no gukura minda y'umwana wari utwitiye gasore bihakane si ngo Josiane amen Oh, mwana wanjye. Urantunguye mba ndogatata. Ingofero mpaye ni nziza cyane. Wabunyurwa rwayo viki? Ni mwiza pe. Ruhebara? Ongera uhenge kurya mfata kandi gafutuka mwaho kwa papa. Musaza n'umujene. Ubu buye. Hariya ngo urashaka kwishyura kuri internet sha? Viki. Ufate ni ifoto muhagaze iruhande gutya. Eh mwigire. Kose soso. Karame. Ubunyurwayo kwitera icyuma mwana wa. Papa wigire impungenge rwose. Sosa bikoze yabitekerejeho kandi yakoze icyo umutima we wamusabaga. Papa Viki. Ndakumva. Nagiye nkubera umwana mubi kenshi ariko nk'umubyeyi wandutiye abanjye ndagukunda n'ukuri. Yo, singushimiye ingofero, ngushimiye inka nziza zakobwa mwana wanjye. Uri umukobwa mwiza rwose. Gusa nyine. Gusa iki Papa Viki? Ntabwo wayikunze? Yemwe abahano. Yewe, natekereza ko wenda bitari ngombwa. Yemwe uko gakwayo. Kunyigurana kandi nawe ubukeneye utubuta two kwisiga n'ibindi. Ariko papa hari umusuza hanze. Ni papa wa Jim. Ni karibu muze. Urakoze mwana wa. Komeraga kwa. Komera ruvubu. Uraho nawe muko. Muraho. Amahoro se ruvubu. Kwa mbona usa nusohirewe byagenze bite? Ese aba bana nta mirimo baba bagiye gukora. Ifiki. Karame. Soso. Karame. Ni mwihangane mwe mugiye gukomeza ibyo mwakoraga mbanze nganire n'umuntu mukuru. Ibyo tuvuga turaza kubisubiramo. Nta kibazo papa. Soso, ngwino tujye kurangiza ya ndirimbo mwana. Inuko nguteza amatwi ruvubu. Kuhangaye amanywa se n'ubuhoro. Reka ndiko wa mubyeyi we. Ubuhoro si byahe. Habaye iki? Aho zugomba ni muri kakabari hirya. Nagiye guhura na Fabiola. Nakumira gusa nta kindi. Bigenze guteze. Ubwo nyine yari yantumye ngo tuganire. Ndakumva. Ariko ashize isoni we. Anshize isoni arakabye. Uzi ko ageze nahambwira ngo gufungwa kwanjye kwatumye abasha guhura n'umugabo nyawe? Eh? Ye? Ibyo si yatinyuka akabivuka ko uruvubu? Fabiola? Sinakurenganya n'umuzi gakwa. Yewe. Ngo niwe mugabo nyamugabo, mureke giwe amanyembwa. Ngo watinyutse kwibasira umuryango yashatse mu bihe by'amakimbirane ya mumuro na bumansi. Wanyumvira? Yewe, ko yagucyure nabi se uruvubu? Bivugwa se aho, gusa nabonye bifitanye isano. Nibyo narenganiriye n'abana banjye. Ashinje ibintu byinshi ngundi uwo mugabo ajya gutwara Fabiola nari he yewe gakwa sinzi pe ruvubu ndakumva pe gusa nokwihangana ko binshobokere se nakwihangana nte kandi abo mu muryango wanjye ari bo bantu inkota mu mutima basonga mugemba numva isi yose ari nkaho ishaka kundi oya nokwihangana nakundi
kandi ntucike intege. Yewe gakwaya we. Nibyoroshye. Nibyoroshye ariko ndacike intege ibazo uzabirenganya mara. Njye ukubwira sibyo nyuramo sinabinyuzemo ntubizi. Ndabizi ariko we ntiwafunzwe igihe kirekire nkanjye. Uko byabimeze kose nugerageza guhagarara igitwaro ugashakisha inzira yo kubaka amateka mashya byanze bikunze ubuzima buzahinduka. Kandi nanjye nzakuba hafi ntuzaburi wenyine. Jimmy ndakumva. Iyo nyama yakunaniye se ngo uyinsunikire nkwereke icyo nyikorera? Aha, ibeshye se ukore ku isahane yanjye sugi. Babakorera indi nkoko se bana ba? Ubanzi yari umushwe. Oya mama, ibi birahagije pe. Rwose kandi twishimye kuba watuzanye hano ngo tugurire. Ko ari ibihe biba umuryango wacu urimo se bana banjye. Mugira ngo tugiye duhura nk'uko kenshi tukaganira tugasangira ntibyajya binshimisha. Kubitekerezaho biba bigoye. Aho bigeze ubu ntibyasubira inyuma ngo twongere tubane twese nk'umuryango. Hanyuma se ubuzima murabubona gute? Twavuga iki se ko ari imikasiro gusama? Bana banjye se mbabwire iki? Gusa nyine mujye mwihangana ntabwo ari ikosa ryanyu kuba mwaragize so mubi. Ariko mama. Karame. Nkatwe abana mama mwumva dukwiye gufata ibyanyu dute. Nk'ubu uragira uti papa wanyu niwe mubi. Na papa nawe abavuga ati mama wanyu niwe mubi. Twemere iki tureke iki? Ibyo wabyihoreye sugi. Tukiganirira ibindi koko. Kubera iki se nabireka mana? Ubona atari ikibazo se? Sugira. Karame. Ariko uzi ko nutitonda suri azakuyobya ubwenge. Njya ahubwo icyo nkwisabira mama. Ndakumva. Wowe na papa muzagerageze mureke kutujyana mu byo mwashwaniye. Ahubwo mutwifashize kugerageza kubaka ejo hazaza hacu. Sibyo? Njye ariko murashaka kumpfukirana. Mama, ubundi uvuga ko papa ari mubi niba yarakoraga ibibi mu bana. Kuki mutajyaga inama? Ariko sugira. Iki se? Iki? Sugira reka kunshinja rwose. Ntabwo ngushinja. Ngusabe wibaza impamvu ki so yagiye kwibasira abiwacu. Viki, wewe reka tujyane ibintu ku mudongo. Icyo kunywa cyo kirahari ntugire wapi. Sawa nta kibazo manyo. Gapfa kuza kuba gakonje gusa. Ntariba ariko mwana. Wowe ndi umudi wanjye rega. Katari ubwa mbere dukoranye se hari ikintu wigeze utsinda. Oya ntacyo rwose manyo. Tubange iby'indirimbo uhinde ubimpadire. Cyakoze manyo. Reka nkubwire. Amagambo anyohereje ngo nyakoreme indirimbo narasomye ndemera kare. Wada yabonye. Manyo, ni mu mutwe wawe yavuye koko. Sasa. Ese kubandu nyitiranya Viki, uwe mbwira gusa niba wamboneye injyana ijyanye n'ayo magambo. Injyana gusa manyo? Ahubwo reka nsome wumve niba uko amagambo atondetse ari kubishaka. Urwo ngukunda rusumba isi yose, ntirucibwe intege na dodane z'ubuzima. Iyi nyinya yanjye ni amarembo y'umutima. Ako kantu sa! Utuyemo bikwiye nk'amata mu cyansi. Kuva kera na karabagabo warabahize. Barebye ibigango bagenza umugongo. Ku gituza six packs yahise bemeza. Ku busitani bunepa bukarusha matera. Wabaye uwa mbere uranikurikira. Aho! Manyo. Hola na. Ari kuba wumvita ingando biki? Yewe. Komeza utome. Imisaya yawe favorira itatse. Ukagira amaso nk'ay'inyana y'umutavu. Yego we. Abayifuza mbihereye pole kuko ikibasumba ni byinshi abasumbya. Ntibakifuza inkongoro ya dede. Utyo. Ubarusha butu tambuka igati. Igati gito. Reka nsubiremo manyo. Aha misenseka. Reka nongere. Ubarusha butu tambuka igati gito. Nibyo nasakaga. Ukaba wagira ngo ni yanjye washishuye. Iyo ugenda intambuko yawe bikirori. Ni wowe nashakaga, ni wowe ngishaka. Aho utera ipfa n'ibipfira urwo bapfuye. Biki. Nibyo. Manyo, si nkumurikira melodi nayihaye utarambwiza ukuri. Rwose pe, umbwiza ukuri rwose. Koko aya magambo niwe wayahimbye manyo, tutabeshye. Ariko mwana Viki, niba utanakunda udukwavu ujye wemeza ko tudi kwiduka. Sivile. Ndiyo kabisa. Umva, manyo, urarenze ubyumve rwose. Hanyuma rero twumvikane Viki. Ndakumva. Ubundi mu bidangaji porofesiyoneri mbese ubunyamwuga. Nuko amabanga umuntu amenyeye mu kazi atagomba kuyasohora. Utabyumva? Ndabyumva rwose, ntugire impungenge. Rwose. Hanyuma se ko nzi ko indirimbo nahimbye iryoshye, witeguye kongera mwiza manyo. Urataka ko ngutende ikirungo se Viki? Bimbwira niba ari icyo ushaka tukaba dukiranutse, urebe ngo urataha usayininga. Oya manyo, navugaga kunshashura. Bisi kashi zigaragara.
nakubwira ngo ibyo bindekereza iki wahimba noneho injyana gusa icyo ndi nuko udisima indirimbo se sinakubwiye ko narihimbye manyo melodi mba nzibitseho ku buryo mbonye texte mpita nkora umutereka icyo ngukundi rero viki fata tense mwana ngongaho manyo ubu rero ndibada niba wayituranga nkumva cyangwa se niba twajya ahandi mbete hari ibanga nahana ariko nta kibazo manyo ko nta wundi wari sengara tuderanja oke ngaho kivigiti nanga ndataka kumva niba iyo njyana iri mu bunyunyuti nkuko mbyifuta ariko manyo amagambo uvuga twagiye none na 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 bigenze bite se kandi Alo Ese kutavuga kandi nkumva neza Alo Oh je Bagira ngombanze numva kaje kawe shasheri bitese sha Eh uraho neza Ese kutishimye Josia Kandi uravuga buhoro sha Urarwaya se Yewe narebaga kwa mukecuru arenga kuko yari masohoka mu nzu sinzi yagiye Shagafara, ibintu byampiriyeho neza neza. Muzunga imbanye ndende ubusinzi icyo ndi bukore. Ubusuko ku kazi noneho banteje gasore, arampata ibibazo nkarya iminwa neza neza. Nyine ubwo sinzi ko muri telefone yanjye hajemo akadege sinabibona maze barampamagara barambura niko guhamagara gasore pore kabisa urumva ko kumubwira ngo nze kubahamagara bihaye kurondogora bamubwira n'ibitamureye kuko akubura umunyamwuga se ndavugaga sha urero nkurikije imbaraga mbona serivisi ishinzwe abakozi iri gushyira mu kibazo mfite impungenge ko haba hari maneko wangenzeho akabazi ko ntari mu bitaro nk'uko nabibwiye ku kazi None se ko mba numva bivugisha amagambo yo kunjomba ntaza aho aganisha ahubwo sha ntangiye kubona n'akazi ko nshobora kugatakaza ndakumva sheri niba mbishoboye se urumva nabyanga ndakumva ndambika amacumu hasi ukuntu abantu byose yaba agasore niyo ngirwa akazi byose ndetse maze ukaza tugatangira ubuzima twenge Ayiwe, Josiane ugeze mu gahinga kayihandiye inama agiriwe na Gafarasa yakiriye ate naho ubutaho. Igihe maze kumva cyahimbwe na Ingabire Laurence. Ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura, wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788 83 16 16 cyangwa ukabwohereza kuri internet kuri adresi ikurikira. musekiweya@yahoo.fr ushobora kandi no gusura page yacu ya Facebook ariyo musekiweya Rwanda kimwe nuko wajya ku rubuga rwacu ari rwo www.musekiweya.org cyangwa se kuri channel ya YouTube yitwa ikinamico musekiweya official ukahasanga ibice bya musekiweya wifuza kandi gukurikira inkuru ya Shema na Batamuriza yakunzwe cyane muri musekiweya wa telefona ku murongo 845 ugakurikiza amabwiriza Twongeye kubaha ikaze nshuti mwese mukurikira urubuga rw'ibitekerezo by'abakunzi ba musekiwe yakuri uyu mugoroba. Reka duhere ku banditse bagira inama ruvubura nyuma yo guhatwa ibibazo n'abahungu be ubwo bashakaga kumenya icyakorwa ngo bongere bisange mu muryango. Jean Damascene Winston Nyabyenda wo mu karere ka Nyaruguru yaragize ati mwiriwe neza musekiwe yasanga ari mwarimu iyo nkurikije inyigisho nkuramo. Igihe nihebye sanga ari muganga w'umuhanga mu kuvura imitima n'ibikomere. Iyo ngiye mu buhinzi sanga ari umubibyi uzi kwita ku mbuto ze.
muri make Museke we ni byose kuri nge inama nagira ruvura no kwicarana n'umuryango we wose bahaganira kugira ngo buri wese ashire intimba bizabafasha kubabarirana kandi ni n'intambwe igaragaza guhinduka naho bakomeje gutera amahane habaho gutatana hakabaho ubwigunge ndetse n'ubugome gusa ariko nanamwibira akabanga ko kubanza kwiyunga n'umugore we kugira ngo bazabone icyo babwira abana uwitwa Louis Amani yafashe imana we atinda basuhuje cyane abana baruvubura nibicara ababwiza ukuri ibyabaye ntacyo asize inyuma maze abasabe kubongera kubana kandi abasaba imbabazi agaragaza ko yicuza hanyuma abasabe gucuruka abahe n'umwanya wo kubyakira ubundi bababarirane bubake umuryango bumve ko nta kundi byagenda ko ibyabaye bayifata nk'amateka yatuma batongera kugwa mu bibazo nk'ibyabaye Kwagira Yezu Marcel mu karere ka Musanze ubakaba ari ikibagabaga we ngo asanga nyuma yo guhatwa ibibazo n'abahungu be ruvubura yakaba yicara akababwira ukuri kubyo bashaka kumenya kandi akababwira ko nawe yicuza inzira mbi yanyuzemo mu gihe cy'amakimbirane yahuje Muhumuro na Bumanzi nawe ubwe byatuma ruhuka akagenda yemye muri rubanda Mugisha Felix uherere mu bivumu mu karere ka Nyamagabe we atamahoro bare mubeza njewe inama nagira ruvura niyumve ko igihe kigeze ngo abwize ukuri umuryango we kuko bizamufasha kongera kugarura amahoro mu rugo rwe ndetse no mu baturanyi bakongera kwisanzuranaho mu buzima bwa buri munsi kuko mu muco wacu baravuga ngo ukuri guca muziko ni gushye murakoze Uwitwa Dominique Yannick uri ahitwa mu rwungu we ati muraho bari mubeza n'ukuri ikinamico Museke we ya tuyikunda turi benshi hari cyo nakwibariza ruvubura ese ruvubura we ubona atari cyo gihembo usaba imbabazi abawahemukiye maze nawe ubohoke ku mutima wawe genda mu nzira zikwiye ibyo bindi uri kwitaho ibiho umwanya kuko ntibikubaka ahubwo biragusenya Dukomereze ku butumwa bwoherejwe na Ernestine Mushimimana wo mu karere ka Gisagara umurenge wa Kigembe. Ubu yaranditse ati ngarutse kubashimira bari mu bacu beza mwebwe mudahwema kutugezaho Museke we ya maze twebwe twasogongeyeho tugashinzira n'inyota kubera uburyohe twayisanzemo none ubu tukaba dukomeje kugenda dusomyeho n'abandi nabo bakaba bamaze gushira icyaka barangwa n'umunezero amahoro n'ubwumvikane bibarizwa iwabo byose babikesha gukurikira Museke we ya Atereka mbaze Jimmy Nasugira. Ninde wabwiye ko kwiyahuza inzoga ari byo bikemura ibibazo. Reka mbagire inama. Ibanga ni ukwicara mukaganira maze mugafatanya gufata umwanzuro ukwiye. Uyu mukunzi yasoje yihanganisha abagize itsinda ryangira mugire. Ubwo tugezeho bwo buragira buti ndi niyo nsaba Venancia ndi mu murenge wa Bugarama akarere ka Rusizi. Kudakoresha igihe wumva Museke we ya ni igihombo. Ngewe sinshobora gusiba kumva umufasha myumvire wanjye Museke we ya. Nawe se nuko uyu mukunzi ati ndasaba umuntu wese kumva ikiduhuza Museke we ya mukanza imana Cecile wo mu karere ka Nyanza we ati mureke mbwirezane inka zani wabonye umukazana ukubereye gusa wahemukiye gasore gasuhama hamwe wumve wishinze zani inka wabaswe n'ingenga bitekerezo mbi n'ishyari gusa none ingaruka nizo fisto utuye ibyumba mu karere ka Gicumbi we ati ndifuza kuganiriza Josiane ese Josiane uzakomeza kubakira ku kinyoma kugeza ryari Ese waruzi ko intebe y'ikinyoma itamara kabiri genza make rero kandi uvugisha ukuri niba wifuza kubaka kuko nukomeza gutyo urasenya kandi gafarasi n'icyagambiriye dusoreze ku butumwa bwoherejwe na Niyonsaba Jean Paul wanditse ataka Museke we ya yateruye agira ati Museke we wazigihe kandi umaze kubinda cyikirwa mu kwimakaza ubumwe ubwiyunge no gukwiza amahoro mu bantu Museke we ya wahurije hamwe abari baratatanye none ubu hirya no hino intero ni Museke we yasaruye benshi mu ijandwe uwamenye Museke we ya ayobowe nayo binyuze mu bakina nkuru bayo ubu basesekaza ibyiza n'umucyo ndetse n'umurava bagira mu guha umwanya uje abagana yasobeswe n'amaganya n'amarira mu gihe afite urusobe rw'ibibazo adafite ibisubizo maze agategwa yombi kandi agahabwa inama nziza n'abahanga mu guhanga batanga amahoro ati Museke we yaranduye ikibiyimika ibyiza ubu hari aho yakuye benshi hari naho yagejeje benshi ati mucyo rero twigumanire n'abakina nkuru beza mu kubiba amahoro harandurwa amacakubiri mu gusoza niyo nsaba ati mumpe umwanya mbwira urubyiruko rwangira nkubwire nti mukomere kubaho mukorera harahiye nta gushidikanya ni babandi barwanya inama zanyu bahatwitse baribeshya ariko nubwo hashya hose hagakongoka ibitekerezo no guhuza imitima ntibyahiye n'umutwe utekereza muracyawufite ubwo nibwo butumwa twabahitiyemo kuri uyu mugoroba
abanditse mwese arabo dusomeye ubutumwa n'abandi tutabashije gusomera ubwabo kubera umwanya utabitwemereye turabashimiye abari bo duteze yombi namwe mwakoze cyane tubibutse ko mushobora gukurikira inkuru ya Shema na Batamuriza muhamagaye ku murongo 845 mugakurikiza amabwiriza kuri mikoro mwari kumwe na Rukundo Charles Rwanga musikewe yayi muhumuro na mazi akimetsinga neza mahoro musita